Ikaze rwose. Yewe, uraho se munyako, ni wowe? Ni njyewe. Ukomeye cyane rwose. Yewe, amakuru ki se? Amakuru imeze ni meza rwose. Yewe, usanze naryohewe, yewe nariye rwose, nahaze. Ahubwo reka nguhe agatebe nawe wumve rwose, wumve. Ahubwo nari ngize ngo kuko waryohewe turaguma duhagarare birangirire aho. Hoya, icara wumve. Ese wareka nkicara hano hatari akazuba koko, munyako? Ngaho icara, nta kibazo. Umvira ijambo ngo: "Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, Kagire inkuru. ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho." Ariko koko munyako, ubu koko umuntu araza kugusura nk'aho wamwakirije ibyo kurya, ukamwakiriza ijambo ry'Imana. Ubwo si ijambo ry'Imana urabona ryatunga umuntu? Baze nk'aho wabakirije ibyo kurya, ukabakiriza amagambo. Ubu se koko amagambo, umuntu azamutse umusozi nta n'amazi uramwakiriza, ngo urimo uramwakiriza amagambo? Gusa ibyo byaba bihuriye? Yewe, none se Igitangaza. None se kavuki, hari ikintu ushaka kukubwira neza. Buri munyamwuka ahazwa n'iby'umwuka, naho umunyamubiri nawe agahazwa n'iby'umubiri. Munyako, ibi bintu ntabwo ugenda kubyumva neza. Sinumva ukuntu ko umuntu arashonje nkaho. Oya rwose, ibi bintu ntabwo bibaho. Nawe jya ukoreshe ibintu bifite ukuri. Ahubwo njyewe urambwiye ngo wahaze, ngira cyangwa ni amaco y'ubusambo kugira ngo mutama ku byo mwirishe. Ese bibaho? Ntibishoboka. Imana ikaza. Yewe maho, waje ugasuhuza umushyitsi. Yewe, muri aho. Muraho. Ahubwo munyako, si ureba se? Ibi nibyo mba Iri jambo ry'Imana se. Aho rwose wajya wambwira, noneho nguteze amatwi. Hano ho rwose mbwira rwose, ndi kumva. Ako se ubundi kavuki, urya utanasenze koko? Ese umuntu n'umukozi w'Imana usanzwe uri gusenga ibintu biturutse mu nzu yawe, buriya bisengeye nta Oya rwose, ubusa niwandi ujya usenga koko? Ahubwo reka njye nkubwire. Ha, nyine reka tubanze dusenga. Ntabwo gusenga, njye gusenga n'uwanasenga nyuma nta kibazo. Nawe rero buriya munyakuri, reka nze nkubwire, nta kibazo. Buriya hanze aha ibintu birakomeye, nubwo muvuga ngo murasenga. Abantu bo basigaye baca inyuma abo bashakanye, kuko byitwa ngo barasenga. Reka, buriya ntabwo byoroshye. None se uri kuvuga ngo iminsi y'imperuka twayihindura? Aya munyako, aho abantu basigaye bateka umutwe bitwaje ijambo ry'Imana ngo barasengera abantu, barabakorera ibitangaza, bakabacucura, bakabatwara n'utwabo. Sha, nta kibazo pe, nanjye mbona ari byiza. Kuvuga ngo nyine ko njye nawe ngomba kugukunda, numva nkakwimariramo, ni uko Imana arigenda, numva nkukunze cyane. Ni byiza nyine, kubera ko nanjye ndagukunda kandi numva nawe undi nakubangikanye. Thank you. Nyine nk'uko ndi kukubwira, pe, mu mutima wanjye pe, ukuri kutambaye ubusa, I love you so much. Merci. Nyine tumva nkupangiye ibintu byiza, numva twabana, ariko pe, njyewe ubushobozi kuri njye ni bukeya. Oya, bizagenda biza, ntabwo bihita biza ako kanya, bizagenda biza. Nyine tu usanga nko kubona ibyo ndya, yego birangora iyo tuve mu kurepeta tukacanga gutya, nkagenda nkaca ukwawe nawe ugaca ukwanjye, ariko tu ewa mba nkutekerezaho, nshaka ko byibuze Imana iramutse ibaye umuntu w'ibitangaza, nkahita mushyira mu maguru direct. Sha, ni byiza cyane pe. Uzagenda ubisengera bizaza, ntabwo byahita biza ako kanya, ariko utegereze bizaza. Turakoze, merci chérie. Inkumi, uraho? Yego. Amakuru? Makuru ni meza. Sha, maze igihe nkubona utambuka ahangaha. Ubundi uvuye hehe? Mvuye muri repetisiyo. Oh, uri umuririmbyi? Imana ishimwe ni ukuri. Hanyuma se witwa nde? Nitwa Mutima Ukeye. Njyewe rero nitwa Muzungu, ndi umushoramari w'inaha ngaha, mbese waranari mvuye nabwo mu bikorwa byanjye, ariko ni ukuri pe ndakwishimiye. Ni byiza cyane. Najyaga nkubona hari ukuntu nakuvugisha, ariko ni ukuri numva ntashye ku mutima. Ni byiza nta kibazo. None se nshaka gusaba ikintu kimwe. Ni ikihe? Reka twikundanira. Tugakundana? Mbese ukambera inshuti nkakubera inshuti. Ntabwo ndi kubisobanukirwa neza. Ese mbisobanure gute? Mbese ukagira icyo umarira nkajya nkumarira nanjye. Gusa buriya wamarira nk'iki? Wumva ko uri umuririmbyi, iforume zirakenewe, imisanzu irakenewe, ndetse n'ubwitange, kandi mujya mukora ndabizi. Urumva ko nyine nicyo nakumarira nawe nyine ukanyitaho uko bishoboye. Wajya unyishyurira imisanzu? Birumvikana. Nta kibazo. Uranyemereye se? Nta kibazo. Ndagukunze, ndagukunze rwose, nanjye ntacyo uzamburana. Nta kibazo, nanjye ndagukunze. None se ugira telefone? Nta telefone mfite. Kugira ngo rero tujye tubonana, umpamagare nanjye nguhamagare, mbaguhaye iyi ngiyi. Iyi ngiyi yo, iyi ngiyi ni akazi, harimo ibintu byinshi ntabwo nayiguha. Noneho harimo n'imbere yanjye, noneho ujye umuhamagara. Urakoze cyane. None se mu rugo ni? Mu rugo ni hariya hirya, nuko hari umuntu nari ngiye kureba hano imbere. Nanjye rero nari ngiye, niba tugende tubonane. Nta kibazo, murakoze. Yego. Cyo gusenga amasengesho agera kure, agera kure cyane, tambukana inyenyeri, umutima umuntu ujya imbere ushaka kureba Imana. Yesu, Yesu, Yesu. Uwiteka. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Rero ndagira ngo ibyo Imana itubwiriye ahantu tuzirinde kubyibagirwa, kubera ko twaje dufite ibyifuzo bikomeye, ariko Imana iradusubiza itubwira ko izabana natwe. Yego, yabivuze. Yabivuze rwose. Ahubwo mureke munyakuri atwandikire iby'Imana tubwira kugira ngo tutazabyibagirwa. Ntabwo ari byiza kwibagirwa iby'Imana yavuze. Reka ahubwo tubyandike mu ikayi. Amina. Tubyandike mu ikayi tutazabyibagirwa. Ni ukuri. Yesu, Yesu. Harya Imana yakubwiye. Imana yambwiye ngo igiye kumpereza urugo rwiza. Urugo rwiza. Rwiza Mana. Amen. Amina. Amen. Yesu. Nawe Imana yakubwiye. Imana yambwiye yuko igiye kunyuriza indege nkajya muri Amerika. Ndege. Mana. Mana iguhe, igushyigikire. Nawe Imana yakubwiye. Amen. Imana ni nziza. Amen. Nagira mbwiye ngo amafaranga igiye kuyongera, Amafaranga yuzure. Amen. Amina. Imana ishimwe. Amina. Kandi ikindi Imana yatubwiye yuko izaduha ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Icya mbere ni ubugingo. Amina. Imana ishimwe cyane. Amina. Rero ndagira ngo kubw'ibintu Imana yatubwiye nyine ubwo amaze kubyandika, mureke noneho dusenga Imana dutashye. Yego. Yewe, uko amakuru yawe? Amakuru ni meza. Yesu we, ariko si amakuru. Amakuru ni meza. Maze iminsi muri ahangaha nawe mvuye muri repetisiyo, kutakiza se byakugendekeye ute? Shari igihe nza muri repetisiyo nakwambuka kino kiraro nkumva mu nda harangiye. Ngwiki? Bikaba ngombwa ko nicara hano nkabategereza ngo dutahane. Mu nda hakakurya? Mutima uke, mbabara umbwize ukuri, nta kintu ujya umbeshya. Ni iki gitumye uza hano ntujye muri repetisiyo? Sha, ntabwo ndi kukubeshya, ndi kukubwiza ukuri. Umva, mbabara umbwize ukuri, ndi umukobwa mugenzi wawe, byakugendekeye ute? Sha Mucyo, ubundi nta n'icyo njya nguhisha. Hari umuntu muri iyi minsi dukundana, ubwo rero nsigaye njya kumusura amasaha ya repetisiyo kugira ngo mama amereze uruhushya abazi ko ngiye kurepeta. Mu masaha ya repetisiyo ukajya gusura umuhungu? Ntabwo ugikundana na Biremera se? Biremera ni amafaranga agira. Ngo ntaki? Ni amafaranga agira. Ariko afite umwuka w'Imana. Nose umwuka wawe w'Imana, ejo bundi mwararepese nicaye. Umwuka w'Imana se ni umusanzu? Yesu Mana yanjye, ni ukuri mutima uke, usabwa gusengerwa cyane, usenge cyane, bitabaye ibyo bizakugira ingaruka mbi cyane. Sha nta kibazo nyine, ubwo buri wese azakizwa ku mutima we. Sha umva, reka ngende, ndabona ni ukuri sinzi ibyawe. Sigaye waka. Wayibonye? Ni nziza. Ese chérie, kano gatelefone wagakuye he? Iyi telefone narayiguze. Ariko mwana, nawe uri umwana mubi. Sigavuga ngo nta mafaranga ufite, warangiza ukaba ufite ibintu nk'ibi ngibi bihenze gutya. Sha nyine nabonye amafaranga ndayigura. Ahubwo mbwira, wowe ufite amafaranga yo kujyana n'uyu munsi? Ubu basi se uracyanyibuka basi? Sha ndacyakibuka. Ahubwo se ko wambwiye ko twatandukanye, umbwira ngo ugiye gushakisha, waba ari icyo wabonye? Nyine kugira icyo mbona byo narakibonye, kuko Imana ijya igaburira n'inyoni kandi zidahinga. Ubu uri kubona nariho nari umuntu mwana chérie. Sha Imana ishimwe pe, kuva ukiriho ndabona nta kibazo. Kubona ko nanjye nta kintu mbaye, gusa muri ino minsi usigaye utakivuga. Ntabwo ndi umwana muto. Umbwira ngo nta mafaranga ufite, ngo iki n'iki. Meze ute? Ntaho neza. Ni amahoro. Ngo ni chérie wanjye. Genda chérie wawe. Hakuzi ko abantu b'iki gihe mutakigira isoni. Ni wowe uvuze ibyo ngibyo. Ubwo kuba mvanye nawe muri repetisiyo bivuze ko nkundana nawe? Mutima makado ugiye gatoya. Sinkundana nawe uvuze. Umunsi mutima uke. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi cyane, ahubwo duhuye nanagushakaga. Uzi kutajya umpamagara rwose bite? Nari ndi guteganya kuguhamagara none turahuye, nari nshaka amafaranga. Jewe rwose uzi ko ngewe muzungu amafaranga ari nkunda kumutindi. Mutindi uramuzi? Mutindi ntabwo muzi. Ndasazi uzizi? Inda? Umutindi ni umwe usanzwe muhagararanye aho ngaho. Uriya tuba duhagararanye hano? Yego. Uraho uraho uraho. Muzungu muzungu. Aho ngaho. Komeje kuba muzungu rwose. Ibyo Imana yatubwiye cyagiye turi gusenga. Ni ukuri ntijya ibeshya. Ntabwo Imana ntabwo ijya ibeshya rwose. Kandi ibuze anakora sha. Ariko natwe yatubwiye ko izaduha ubugingo buhoraho. Hamwe. Ariko muzungu, hari ikintu kitari cyiza. Abantu tujye gusenga twarakubuze mu rusengero rwose, wirirwa wambaye amasengeri. Koko umuntu nkawe w'umugabo ujya no gucuruza wambaye amasengeri ahantu hose, ese ntutekereza imyambaro y'abakristo? Nitwa Munyakuri, izina sinzarivaho. Ubwo se uransetsa, uri kumva bisekeje? Uri umuyobe kabisa. Ndi umuyobe? Ni ukuri pe. Cya gihe ari cya gihe, sibyo? N'ubu ngubu ni ubu ngubu. Iyi ngiyi ni imyambaro, sibyo? Muzungu, ihangane nkubwire, n'ibindi biri kuvugwa utekereze ko bishobora kukugiraho ingaruka. Se Munyakuri ni ibiki? Ibiki uri kubivuga? Usigaye ujya mu bagore hanze, wataye n'umugore wawe. Yewe. Usigaye wirukankira mu dukobwa. Gumana amatiku yawe. Hoya, ntugire aho ujya, reka. Hoya, ukuri kuraryana, ukuri kuraryana. Gumana amatiku yawe. Muzungu, kugenda nari gushaka. Urashaka ibiki? Ndamubwira ngo umugore ngo nta muntu uri iwabo. Amakuru ki? Ese wowe ntabyo wigize se? Uri kubona se nabaye? Nyine hari icyo nashakaga kukubwira. Ndashaka kukubwira ko bya bindi twakoze haje impinduka. Impinduka z'ikirere ni iki? Imvura yaraguye cyangwa ni habaye iki? Nyine nashakaga kukubwira mu magambo make ko natwise, ntabwo ubibona. Uruhinja uri iki? Mfite inshuti yanjye yayikuramo ibintu bikarangira ukosoma. Ngo ngire ute? Ngo ngire ute? Ikuramo. Nkuremo inda? None Mbe narakoze icyaha cy'ubusambanyi, ngewe icyaha cyo gukuramo inda muzungu ntabwo nabikora. Ese ni ibiki? Ngaho none komeza wirwarize. Mbwira ibintu bizima, ureke kumbwira nkuremo inda kuko sinayikuramo. Komeza wirwarize. Mva muzungu, mbwira ibintu bizima, ureke kumbwira nkuremo inda. Sawa, none tukakora. Ntabwo wava hano, ntabwo wava hano. Yewe. Agenda. Hano habaye ibiki? Dore abantu batangiye kuza. Yesu muhorake, wabaye iki? Uyu ni wa muntu nakubwiraga, ni wa muntu nakubwiraga. Uyu mugabo afite umugore hariya n'abana bane. Aramufitera. None se arakubwira ngo iki? Ari kumbwira ngo ninkuremo inda. Yesu baraka, uko icyaha cyo gusambana, ukora icyaha cyo gukuramo inda mu izina rya Yesu, mbe biremera? Dore ngo wa mugabo agutwariye umugore. Yesu. Amafaranga? Amafaranga asegura ubuzima, abagabo b'iki gihe, amafaranga. Byagenze gute? Dore wa mugabo wateye mu mutima ukeye indara. N'uyu se? Ntahunge, ari kujya, ari kujya. Turamujyana kuri Niko polisi. Muzungu, uranze uradusebeje. Uri kuramo kubera iki? Uranze. Noneho urareba ko amafaranga yawe agukiza. Ariko rebana n'abantu, rebana n'abantu. Byamenyekanye ayo mafaranga yawe agukiza. Mureke tubwire perezida ko Ejo bundi. mutima ukeye ntabwo ariko uyu mugabo niwe wamuteye inda, rero ukuntu atwite. Ariko Kari, uribuka dusenga tubwira Imana yuko tutazayihemukira? Ariko ubundi None Kari, koko uranze uradusebeje koko, niko muzungu, uranze uradusebeje koko. Umunyamasengesho nkawe. Ahubwo mureke dushishire inzego zishinzwe umutekano.